izabaha izina rihoraho ubutazasibangana. Ayo ni amagambo aboneka muri Bibiliya mu gitabo cya Izayi ku mutwe wa 56 ku murongo wa 5. Niyo yifashishijwe mu kwibuka Abayahudi bishwe n'abanazi bazizwa ubwoko bwabo. Ni na yahikaze umuntu wese winjiye ku rwibutso rwa Yadvashem Yeruzalemu. Abayahudi barenga 600,000 nibo bibukwa muri urwo rwibutso. Muri abo, abazwi neza amazina yabo ni 4,800,000 mu gihe abandi batazwi. Amazina yabishwe n'uburyo bishwemo bigaragara uyu munsi mu rwibutso rwa Yadvashem, rwubatswe mu 1953 ku musozi wa Helzo, ufatwa nk'umusozi wo kwibuka. Iyo witegereje urwibutso urahirengereye, ubona naruri mu ishusho ya mpande eshatu. Ni nako bimeze urwinjiyemo kuko aho winjirira bari hanini ariko ukomeza imbere ukabona ari hato cyane. Bigaragaza uburyo Abayahudi bahohotewe n'Abanazi ndetse n'inzira y'ububabare bagiye banyuramo mu myaka yose aho bari bari mu Budage, Polonye ndetse n'ahandi mu Burayi. Bibarwa ko muri Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyeti hari Abayahudi barenga 3,000,000. Muri Polonye hari 3,300,000, bangana n'13.3% by'abari mu Burayi hose. Mu Budage hari 525,000, mu Bufaransa bari 330,000. Nibura 2/3 by'Abayahudi bari bari mu Burayi barishwe nyuma y'ivangura rikomeye bakorewe igihe kinini. Iyo ugeze muri Yadvashem usanganirwa n'inzandiko z'amateka zigaragaza uburyo Hitler kuva yajya ku butegetsi yakoze iyo bwabaga ngo yigize kuri Abayahudi bari mu Burayi. Ni rumwe mu nzibutso zisurwa cyane kuko rusurwa n'abarenga 1,000,000 ku mwaka. Uramutse ufashe umunota umwe wo kwibuka buri Muyahudi wese wishwe muri icyo gihe, byagusaba kumara nibura amasegonda 6,000,000. Hitler yumvishije isi ko Abayahudi atari abantu, ko bakwiye kurwanywa ku buryo no mu mashuri hari imikino yo kubamagana. Iyo uri muri uru rwibutso ubasha kwisanisha neza n'ubuzima Abayahudi babagamo, kuko rwubatse ku buryo niba ari icyumba kiba kimeze neza nk'uko icy'Abayahudi icyo gihe babagamo cyari kimeze mu Burayi, ibikoresho byabagamo nabyo bishyirwamo neza. Inzira za gari ya moshi zakoreshwaga zakozwe neza ku buryo bujya kumera kimwe, ku buryo ugera ahantu hamwe ugasanga hari amatafari asanzwe n'iminyururu ya gari ya moshi zanyuragamo. Inyandiko nyinshi zasohokaga mu binyamakuru zaburiraga abantu kugendera kuri Abayahudi, utabikoze akaba ari umwanzi w'Abanazi n'ababashyigikiye akitwa umugambanyi ku manywa y'ihangu. Harimo kandi imyambaro nyayo yambarwaga n'Abayahudi aho babaga mu nkambi ya Polonye nk'iya Warsaw cyangwa se Auschwitz, ku buryo mwahuraga wahitaga umenya ko ari Umuyahudi. Iwalso hafiriye Abayahudi benshi ku buryo byageze aho imirambo ikagitwarwa hakoreshejwe ingorofani. Nubu ingorofani imeze nk'iyakoreshwaga icyo gihe igaragara muri uru rwibutso. Uko ugenda ugana ku musozi w'uru rwibutso ni nako ubona amashusho ababaje kurushaho ariko yose n'aya nyayo y'ibintu byabayeho muri icyo gihe. Urugero ni nk'amashusho yafashwe n'umusirikare wari uri kwihitira mu gace ka Yapaya muri Latvia, aho Abayahudi bari bahawe ahantu ho gucukura imva. Muri icyo gihe kuri televiziyo byavugaga ko bari mu mirimo isanzwe, ariko nyuma yo gucukura bose bararashwe bahambwa aho bari bamaze gucukura. Hari ahandi habereye ubwicanyi ndengakamere nko mu gace ka Treblinka muri Polonye, aho Abayahudi barenga 870,000 bishwe umunsi umwe batwikishijwe gazi. Ni urwibutso rufasha umuntu wese kumenya ububi bw'urwango, ku buryo bikwiriye kuba inshingano za buri wese kwirinda amacakubiri. Ubuzima Abayahudi banyuzemo ni isomo kuri twese magingo aya, kuko hari ubwo byageze igihe cyabo cyo kubaho bigasigara ari amezi 3. Ni urugero rw'ibyabereye mu nkambi ya Auschwitz.